dufite abakozi b'Imana benshi batakira abagaragu b'Uwiteka. Ni abagaragu b'amafaranga, ni abagaragu b'ibyubahiro, ni abagaragu b'abahayidukoni, ni abagaragu b'amadini. Rero kuko reka mbwira makuru, nurangiza nukora ibintu byose uri umugaragu w'Uwiteka, you never regret. Nta nubwo uzicuza, nta nubwo uzanananirwa. Ariko buri gihe nuba umugaragu w'abantu, nubwo witirirwa ngo urikorera abantu, ariko umugaragu w'abantu mbese ukorera ninde muri iyo minsi hano. In fact ibintu uvuga yuko 2019 ibintu Imana yarabibwiye itorero byigiye n'Imana no gushaka Imana, ngenda bijana kwijana. Ngiye umwaka ujya kwenza 2019 mu bintu biri Imana yari yambwira ngo mu 2020 mugiye actually ntabwo yatubwiraga 2020, yatubwiraga icyo bita decade ni imyaka 10. Yaba ngo ntimusengere umwaka umwe 2020, musengere imyaka 10, 20 20 muri 20 ibintu Imana biri yambwiye nanigisheho ababishaka mu video ngira ngo arahari. Imana avuze ngo genda ubwira abantu birinde virus ebyiri. Zaburi nshya. Amahoro y'Imana kuri wowe udukurikiye muri kano kanya. Tuguhaye ikaze muri iki kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Nitwusabye Yezu Pamphile ninjye ugiye kuyobora kino kiganiro. Kuri kamera turi kumwe na Aime. Nagira ngo abatumirwa dufite uyu munsi bongere babibwire nubwo atari ubwa mbere ku wadukurikiye ku kiganiro cya mbere, si ubwa mbere babonye, ariko kandi ushobora kuba wowe utaraganiriye natwe mu gice cya mbere. Ndagusaba kugira ngo uze kugishaka, nacyo urakibona, ariko twagira ngo tubahe ikaze. Ni karibu. Murakoze cyane. Amazina ni Dr. Byiringiro Samuel. Ngira ngo twabanye mu kiganiro cy'ubwashize. Dushima Imana ku bwa ADPR Gatenga w'iki kiganiro cyiza cyangwa izinyico nziza yateguye kanadutumira. Imana humugisha. Nanjye amazina yanjye ni Alice Rugeri Ndinda, nkaba ndi umudiyakoni hano kuri ADPR mu Gatenga. Murakoze. Yego. Nagira ngo duhite dusaba n'ubundi Alice adusengere hanyuma twinjire muri topic y'uyu munsi. Murakoze. Mana yacu nziza, mu izina rya Yesu Kristo turagushimye. Tugushimye kubw'uyu mwanya mwiza uduhaye ngo twongere kuganira ku ijambo ryawe. Iri jambo ni rigari cyane, kandi ngo rigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumutunganya. Niyo mpamvu duciye bugufi ngo twumve icyo uvugana natwe. Dusengeye buri wese ugiye kugira icyo avugira hano hantu. Abantu bafite inzara n'inyota y'ubutumwa bwiza bukiza. Niyo mpamvu tugusabye ngo duhindure ibikoresho. Natwe twemeye twaje kugira ngo tube abagabura b'ibyiza. Gwinubane natwe dushyigikire mu izina rya Yesu. Ntihagire kirogoya nimwe yabonekamo, ahubwo iri jambo uvuganye natwe rizashobore guhembura imitima y'abazabyumva. Tukugireho umugisha muri byose mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze. Amen. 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 Ubwo tumaze kuzamura ibendera ry'umwami wacu Yesu, dushatse noneho twakora tudafite ubwoba, tudakorera nk'abakora mu cyunamo. Ubushize twaganiriye ku nsanganyamatsiko yavuga ngo ni gute nabo mu Kristo udahinyuzwa n'ibihe, ahubwo ngewe ubwanjye mbihinyuza, mu yandi magambo mbinesha, bitanesha bitewe n'ibihe. Dr. ndagira ngo twibutse ingingo 6 amahame cyangwa se amahame 6 twabonye umuntu ashobora kwishingikirizaho kugira ngo abashe guhangana n'ibihe. Noneho tuze kwinjira muri topic y'uyu munsi, nayo kandi ifitanye isano n'iyo ngiyo rwose, ku buryo umuntu utarumvisha cyambere uyu munsi mumufasha kubona ahantu hari buhere. Murakoze. Murakoze cyane. Nagira ngo nutarakibonye ashobora kujya kuri urwo rubuga kareba kuri YouTube ya ADPR Gatenga, ndetse nabonye n'abandi bagenda bazitanga hirya no hino n'ibindi izindi YouTube, ndetse nabonye na Zaburi nshya yarazishyizeho n'abandi. Ubutumwa bwiza tuba twamamaza, ariko ni ibintu bitandatu twakuye mu gitabo cya Nehemiya. Ibintu byamuranziye yarimo ararwana na twavuze na Tobiya na Sanibarati n'Abarabu n'Abashidodi n'andi moko y'Abamoni yari yamuhagurukiye. Hano bitandatu twabonye mu bikomeje. Ijambo rya mbere twavuze ngo ni ukuvugana nyiribihe kuruta kuvugana n'ibihe. Ni igihe ubona ibihe byakomeye ukegera Imana. Abantu banyuza ibihe ni abantu begera Imana bakavugana na nyiribihe, ko twabonye ko ari nyiribihe. Nta bihe bigira nta bihe byitirirwa ibihe, ahubwo bihe bifite nyiribihe. Rero ni nyiribihe tuvugana nawe. Icya kabiri twabonye gukumira amajwi n'urusaku rw'abadayimoni rw'urucanege ruzana rukubwira amakuru y'ibihe, nkuko byangendekeye Nehemiya ubwo ngo baturanyi babo b'Abayuda bazaga kumubwira ngo amura rimwe
kugera ku ncuro 10 bamubura ngo rekeraho, ariko ngo Nehemiya akora uburyo bwo kugota no kuzitira no gukumira izo ndoro zaturukaga ngo akiraho abarinzi. Twabana ngo umwana w'Imana uhinyuza ibihe n'ushobora kumenya neza ubujya hagarika amajwi y'urusaku rw'abadayimoni n'imvugo zabo nyinshi aho zaca hose. Twabwe ko turi mu gihe amakuru yihuta kora social media ko itangazamakuru, ariko twe kwiga ndetse n'abantu benshi ibintu bisigaye byose amatelefone dukumira amajwi buri gihe y'ibihe aguca intege bigatuma udahinyuza ibihe. Icya gatatu ngo ni ukwibuka imirimo y'Uwiteka Imana yakoze. Twongera kuvuga ngo ariko n'ibitari bitwabiciyemo nubwo bitubyita yuko bikomeye, ariko hari ibindi byabanje birenze n'ibingibi. Buri gihe ibyo twaciyemo bitubera reference ituma tunesha ibihe tukabinyuza mu izina rya Yesu. Icya kane twavuze ni ikivuga ngo nubwo ibihe bihari ntabwo ari ibihe biduhakonje. Ni ibihe nkomeza kubona ibihe bikomeye birahari biragoye, hari n'igihe binantegeka gukora ibijyanye n'ibyo bihe, ariko urundi ruhande ntakaza umurimo. Ariko twabonye urugero rw'uburyo abana ubwo Nehemiya barwanaga ngo ukuboko kubwe kwagufashe inkota kugira ngo guhangane n'ibihe, ngo ariko ni kuba kugufasha igikoresho cyo kubaka, navuga umwiko, navuga isuka, navuga ufite metero. Mbese ni ukuvuga ngo nubwo ibihe bihari ntibiduhakonje. Umuntu uhinyuzwa n'ibihe ni umuntu ugwire ngo wabihe kose uri bumaze gukomeza gukora umurimo. Niyo navuze ngo abakozi bazima ubu bari gukora cyane kuruta na mbere. Hanyuma icya kane icya gatanu navuze ni ikijyanye n'uburyo Nehemiya akoresheje ikondera. Mbese avuga ngo two gutatana nubwo turi hirya no hino, ariko twegerana. Twabonye ko udashobora kunesha ibihe uri umwe, ahubwo bigusaba kwegeranyiza imbaraga mukiyegeranya kugira ngo mushobore guhinyuza ibihe. Impamvu mubona dukoresha izo za YouTube, impamvu mubona dukoresha bamwe bagira amaterano kuri WhatsApp, impamvu mubona uburyo bwose banashakisha nuko ngo atagira usigara ari wenyine, ahubwo buri wese agende yegeranya nawe kugira ngo neshe ibihe. Nta muntu uhinyuza ibihe ari wenyine, umuntu ahinyuza ibihe yari mu bumwe bw'abandi bantu batandukanye. Niyo mpamvu twavuze ngo reka dukoresha amakondera dufite no munsi wa none, ntidukeneye kujya ku musozi guhamagaza, yaba ari kondera rya social media, yaba ari kondera ry'uburyo butandukanye, yaba ari byose. Mbese aho ubutumwa bwiza bwavugirwa hose dushyiremo imbaraga mu izina rya Yesu. Icya gatanu twarangijeho nuko ngo twabonye yuko ngo iyo ugiye guhinyuza ibihe nuko ukora cyane kuruta twakoraga mbere. Abantu benshi bavuga ko ibihe byabahinyuje ari igihe cyo cyakonje, nta repetition tugikora, nta materano tugikora, nta byumba bigikora, n'ubundi umuntu ashatse yakigeresha buke ugasaba umuntu ku cyumweru abyutse iriwe yiyambara ikabutura yicare muri salo ati nta materano yabaye. Mbese ariko ntitumenye yuko niba arateranaga abiri uri agihari, ubwo ibihe byaje ukeneye guterana ukeneye guterana inshuro ebyiri, ahubwo noneho birenze nubwo urusengero utafunguye, kuko twebwe ibyacu birenze ibikuta 4, ibyacu ni bigari kuruta inzu tubamo y'Imana. Ni byiza kwibamo, ariko buriya ngo narishimye bwambwira ngo nza mu nzu ya data, ntabwo byari gusa mu nzu mu bikuta bavugaga bine, ahubwo narishimye natangije ngo narishimye bwambwira ngo ninze muri presence y'Imana, ninze mu kubaho kw'Imana, ninze muri fellowship n'Imana, ninze mu busabane n'Imana. Rero ahantu hose wabirema bikabaho. Rero dukora cyane, ngo bakoraga ku manywa na nijoro, ngo ntibahinduraga imyenda, nijoro bararaga uburinzi, mu gitondo bakubaka. Rero abajya bamenya yuko ibihe byaje guhinyuza bakora cyane kwa guhinyuza ibihe. Anabo twavuze yuko ubu none byo ni n'umwihariko, ibihe biri kutubwira ngo Yesu araza vuba, Maranatha. Niyo turi gukora cyane, turi gukora ku isaha ya 11 ntabwo ari cyo cy'isaha 11 ni ku musozo mu izina rya Yesu. Niyo rero bitandatu twabonye bitwemeza nk'umwana w'Imana kwiye gukomeza guhinyuza ibihe uko byamera kose. Yego, murakoze ko umuntu wese abyibutse. Ariko kandi tukire kuri uwo musozo w'icya gatandatu ndetse na Samariya byose, abantu bari begereye Imana mu mwaka wa 2019 n'imyaka yibanjirijeho gato, hari ubuhanuzi bwakomezaga gutambuka mu byumba by'amasengesho mu materaniro. Imana ivuga ngo ibihe biragoye, uwasengaga rimwe nasenga kabiri. Donc ni imvuga Imana igiye ivuga ngo abantu nibakobe nibongere uburyo bw'amasengesho, kuko Imana yari izi ibihe bigiye kubaho. Bivuze ngo Imana yari bizi neza ko insengero zigiye gufunga, abaririmbyi bagiye kurikira repetition, ibyumba by'amasengesho bigiye guhagarara, kugira ngo umuntu avome abone imbaraga zizashoboza gutambuka muri kino gihe, kuko ntabwo tuzi ibihe biri imbere icyo bikora. Imana irabizi. Hanyuma izi nyigisho ucyumva iki gice cya mbere ndetse n'igice cya kabiri tugiye kuganiraho uyu munsi, urumva ko bireba abakristo gusa. Rwose utarakira Kristo ibi bintu ntibimureba. Ariko kandi aya ni amahirwe yawe, iyi niwo munsi wo gukirizwamo. Uyu munsi nonaha wakizwa. Ntabwo nza ahantu wahagarara utumvishe, kuko ibi turi kubwira noneho abari mu murimo.
yemwe abari mu murimo ibituma mutari buhinyurwe nuko mwakwisunga ya mahame atandatu. Uyu munsi noneho tugiye gukomeza tutavuga ku mahame yandakurikiraho kuko ari ikiganiro cya kabiri. Uyu munsi turashaka kuvuga noneho aba bantu, hari abantu dufite muri Bibiliya ndetse n'uyu munsi mu buzima bwacu bwa buri munsi babaye intwari, bakoze ibintu bikomeye, bari intwari pe. Ariko uyu munsi urebye ibintu ari gukora, ngiye muri hangana ndavuga nk'umunyamakuru, urebye ibintu biri muri social media, urebye avuga ubutumwa twari dufite, mwihangane ngiye inshuro nyinshi mbihuza n'amakuru nari mfite kuri byo. Hano tubwira ngo abantu bagiye guhinyurwa, abantu bagiye kuvugirizwa induru ku karubanda. Uyu munsi dufite abavuga ubutumwa mu minsi ishitambutseho noneho hari inkuru zagiye zitambuka zavuga ubutumwa batwaye abagore b'abandi, batwaye abagabo b'abandi, basenye ngo byagenze gutya. Bari abantu twafatiragaho ibyitegererezo, bari abantu twahaga mikoro, abakristo bagatavuga ati tugiye gufashwa uyu munsi, uyu muntu ari mu mwuka w'Imana. Uyu munsi muri ubu buzima bwa hano icyo bikora na Bibiliya ifite ibindi byiciro by'abantu basa gutyo. Tukibaza ngo noneho ko bibaho ko uyu munsi Pamfili mu rwandiko rwa kabiri yamwandikiye mu gice cya 4 ndahera ku murongo wa 6. Nanivuze ibi byose kugira ngo nekuza kubigarukaho, kugira ngo wumve ko ikibazo mfite uyu munsi kiri mu by'uyu munsi, kiri no mu byabanje kera. Yaravuze ngo Timoteyo wa 2:4-6 waravuga ngo kuko ngiye maze kumera nk'ibiswa ku gicaniro, igihe cyo kugenda kwanjye gisohoye, narwanye intambara nziza, narangije urugendo, narinze ibyo kwizera, ibisigaye mbikiye ikamba ryo gukiranuka, iryo umwami wacu umucamanza utabera azampa kuri urya munsi, nyamara sinjye njyenyine ahubwo nabakunze kuzaboneka kwe bose. Ni ikihe kintu umuntu uyu munsi ari bukore kugira ngo imirimo myiza yakoze ntizasozwe nabi, ntazayirangize mu buryo bwa feke nkuko dukunze kubivuga, ntazaba ari casualty nkuko Paulo, kuko Paulo ni urugero rwiza rw'abantu barangije umurimo kandi bigaragara ko atawurangije agiye muri pension, ahubwo yawurangije apfuye. Murakoze cyane, ndashimana ko ndi kumwe na Mama Alice. Yenda ibyo ntari bushobore kuvuga cyane cyangwa ibyo ntari bwuzuze neza araza kubyuzuza. Iki kiganiro kamubwira ko nta ntu gitandukanye n'icya mbere, ndetse reka nabivuge neza, niba aho uri hose uri umukozi w'Imana kurikira kino kiganiro, ariko niba ari n'umukozi w'Imana uzi umusabe kurikirana kino kiganiro, kuko mu bintu bimwe reka ntangire guke muri bya bintu bitandatu twavuze mama 6, ndashaka kuvuga n'ikingi nacyo nyongereho. Mu kintu kimwe gishobora gutuma uhinyuza ibihe ni ukurangiza neza, gusoza neza kandi ugasoza mu mbaraga. Icyo mu cyo zita finishing well and strong. Buriya shobora ibintu byose ushobora kwikora muri biravuga ngo ubaye umunyabwenge yakwita ku iherezo. Buriya ibintu byose twakora umugambi w'Imana tutari burangize neza ngo dusoze neza. Ibintu byose tuba twakoze mu bwami bw'Imana bisa nkaho tuba tubise ni nk'umwana wiga akiga igihe cy'ikizamini ntajye kugikora, nubwo yize nubwo afite ubumenyi nubwo agira gute, biragoye kugira ngo ujye kuvuga ngo uyu muntu ngo yarize. Rero nanjye ndavuga gutya mu murimo, kudasoza neza kandi ugasoza mu mbaraga, ujye wemeza ngo bya bihe biri guhinyuza byagushoboye. Kandi impamvu ibi bihinyuza ni ukugira ngo ariko tuzarangiza. Reka mbyemere gutya, Bibiliya biratangaje, ivuga ibice by'abantu, ivuga abantu batangiye nabi bagasoza nabi. Namba 2 ikavuga abantu batangiye neza ariko basoza nabi. Ikavuga abantu batangiye neza ariko bagasoza Imana ngo umutima wanjye ntukibishimiye. Bibiliya ikavuga abantu ba 3, abandi bantu bashobore kuba baratangiye nabi ariko bagasoza neza. Ba Sawuli bagatangira nabi ariko bagasoza neza. Ariko kizanye inkunda ivuga abandi bantu bakare inkunda, abantu batangira neza bagasoza neza. It's possible, birashoboka. Ndabizi umurimo w'Imana urimo ibintu byinshi biri kubamo, mwajye muvuga mwebwe ku social media no mu itangazamakuru murabizi. Ibirimo ibintu byinshi ndetse umuntu avuga ngo iyo nza kubimenya
nkishakira indi mirimo nkora nkareka ibi ngibi ndimo. Mbese ahantu ukarangiza wumva unaniwe uvuga atari kubundi aho sinagiye mu bintu bitari kuzagera naho binangiza. Mbese bitewe n'ibyo wahuye nabyo n'ibyaciyemo ugasanga birakomeye. Ariko uyu munsi sindi butinde kura bose, ndatinda gutangira neza ugasoza neza. Rero ndaza gufata abamaze kumenyera ntago nkunda ibintu byitwa amahame. Ndaza kuvuga hafi amahame 6 y'ingenzi. Ari naho turi buganireho nabaza kunyunganira bose kwaza kuyashingiraho. Tureba ubuhamya Paulo avuze ngo narangije urugendo, nashoje neza ikamba ry'ubugingo, narwanye intambara nziza. Ibintu 6 ngiye kuvuga ibitabo tubikura abantu muri bo babaye bakora Imana mu munyenga n'ahantu, ahubwo uzasanga abantu bubahirije no mahame 6 n'abantu banagiye bakora mu bihe bigoye. Reka mvuge binashobora no kuba binarenze n'ibyo turi mu yimutse none. Rero nta excuse nimwe ufite, kuko indorerwamo ya mbere ufite si umukozi w'Imana watangiye akarangiza. Mwe muravuga ko menza abantu umuntu umwe wari ufite icyumba gikomeye hangaha muri Kigali cyane bayi n'umugisha mu byumba byaga bifasha manga. Ubu yarangije ari umuseriveri ahantu muri restaurant. Dufite ubwenge bwinshi bw'abantu batandukanye, dufite abantu murakana gusa batari kubyo n'ibikiri munambwira ngiye ibyo bintu. Wowe amajoro uzi umuntu w'Imana akore. Hari abantu barangiza barabaye bihebena wumva bikomeye. Ariko nagira ngo uyu munsi ngwereze mu mure yuko bujya bishoboka yuko urangiza neza. Aya mama 6 ngiye kuvuga ari naho yenda ndi bwucisha n'ikiganiro kiri bushingire araza kudufasha. Gutegeka kwa kabiri igice cya 34 nicyo kirangiza inkuru ya Mose asoza. Niho n'undi bukura amame 6 ingenzi. Gutegeka kwa kabiri igice cya 34 umurongo wa 5 kugera ku murongo wa 12 havuga ngo nuko Mose umugaragu w'Uwiteka apfira aho ngaho mu gihugu cy'Imowabu uko Uwiteka yategetse, amuhamba mu gikombe cyo mu gihugu cy'Imowabu giteganye na Beti Pewori, ariko nta wuzi igituro cye na bugingo n'ubu. Mose yapfuye amaze imyaka 120 avutse, ijisho rye ritarabaye ibirori, intege nke zitari zitaragabanutse. Abisirayeli bamara iminsi 30 barira Mose mu kibaya cy'Imowabu kinini. Nuko iminsi yo kurira Mose no kumwiraburira irashira. Yosuwa mwene Nuni yari yuzuye umwuka w'ubwenge ko Mose yari yamurambitse biganza. Abisirayeli baramwumvira bagenza uko Uwiteka yategetse Mose. Mu Bisirayeli bose ntihabonetse ukundi umuntu uhwanye na Mose, Uwiteka yamenyaga barebana. Nta wagiranwa nawe kubwo ibimenyetso n'ibitangaza byose Uwiteka yamutumye gukora mu gihugu cya Egiputa, ngo abigire Farawo n'abagaragu be bose n'igihugu cye cyose, no kubya amaboko menshi byose n'ibitekerezo n'ibiteye ubwoba byose Mose yakoreye mu maso y'Abisirayeli bose. Reka mvuga amama 6 nyakuye muri bino bice bitandukanye. Hame jya mbere haravuga ngo nuko Mose umugaragu w'Uwiteka apfira aho ngaho mu gihugu cy'Imowabu uko Uwiteka yategetse. Mose umugaragu w'Uwiteka, mu Cyongereza akoresha ngo ni servant. Ndashaka mubabwire yuko abantu basoza neza ni abantu basoza bakira abagaragu b'Uwiteka. Ndaza kubwira mu gitwa umugaragu ni ukuvuga ukorera abandi. Niko bari muri Mateyo 20 aravuga ngo ushaka kunkurikira nahinduka umugaragu ko nanjye ndi umugaragu. Kuko umugaragu abero gukorera abandi. Rero ni kimwe na diakoni yes, na diakoni kimwe. Abure even n'amagambo ujya mumva barwana yitwa ba bishop apostle bitandukanye bijya byose je kugira ngo gitwa umugaragu. Ariko birantangaza kuba bibiri kandi si Mose byanditse. Actually i context ya nyuma ni bavuga yuko muri basozano ntago ari Mose wiyanditse, na abantu bafashe record y'ubanje bavuga ngo Mose umugaragu w'Uwiteka. Mu myaka 120 Mose yatahanye umwanya gukora umugaragu w'Uwiteka atari umugaragu w'abantu. Reka mabwire abantu basoza neza ni abantu bakoreye Imana, batakoreye undi muntu umwe, bakoreye Imana. Rero hano ijambo gitwa umugaragu, Mose he was a servant, but yabaye umugaragu w'abandi kugeza ku munsi wa nyuma Imana imwishingurira. Niko Yesu avuga ngo naje kugira ngo ntange ubugingo bwanjye ku bw'abenshi. Mbese kuko nanjye ntaje gukorerwa, we naje gukorera abandi. Mbese Mose bamwemeza yuko yakoreye abandi. Dr. Utaravaho hajemo talent goye. Umuntu urangiza neza nudakorera abantu cyangwa amadini ahubwo agakorera Imana. Ariko arangije ari umugaragu w'abantu. Ndaza kwisona neza ngira ngo birumvikana. Mu yandi magambo hano baravuga ngo iri jambo nashavuga ngo ni umugaragu w'Uwiteka, base yakoreraga abantu
boss ari Uwiteka. Ntabwo ngo yari we yakoreraga abantu n'ikimana mu amagaro we mu cyo afite cyose yakoreye abantu abo umugaragu wabo, ariko atari abantu barimo baramukoresha ahubwo akoreshwa na data mukuru. Uyu munsi yaberaga nk'uhindutse akaboko k'Imana mu bantu. Uyu munsi actually yarepresentaga Imana mu bantu ari mu byo arimo arabakorera. Niyo mpamvu na Yesu yarepresentaga Imana mu bantu arimo arakorera abantu. Dufite abakozi b'Imana benshi batakira abagaragu b'Uwiteka. Ni abagaragu b'amafaranga, ni abagaragu b'ibyubahiro, ni abagaragu b'abahayidukoni, ni abagaragu b'amadini. Rero kuko reka mbwira amakuru, nurangiza nukora ibintu byose uri umugaragu w'Uwiteka, you never regret. Nta nubwo uzicuza, nta nubwo uzanananirwa. Ariko buri gihe nuba umugaragu w'abantu, nubwo witirirwa ngo urikorera abantu, ariko umugaragu w'abantu mbese ukorera ninde muri iyo minsi? Ninde boss wawe? Ninde witwa yuko urimo urakorera muri iyo minsi? Simvuze ko utakora umurimo w'Imana atandukanye, ni byiza kukora, ariko niba ngo Mose umugaragu w'Uwiteka, iri principe ikomeye ngo arinda, mumve ngo neza, ngo kugeza ku munota wa nyuma, ngo n'Imana kubera ko ari umugaragu wayo ngo iramwishyingurira. Bene magambo, Imana ubwayo niyo yamurespecting. Mbese ikiriyo cya Mose nta wundi wagitashye, Imana yagiye avuga ngo ndakwishyingura ko wabaye umugaragu wanjye. Yego. Mbese mu rugendo wagenzemo, ndaza kubigarukaho impamvu yari umugaragu w'Uwiteka. Muzarebe Mose yagiye akora iby'Imana yamubwiye ngo ahinduka umugaragu w'Uwiteka kugira ku munota nyuma ngo Imana iramwishyingura. Bene magambo, yarangizanyije nayo. Abantu bajya barangiza neza ni abantu barangiza bakarangiza mu mbaraga, ni abantu barangiza bazi ko babaye abagaragu b'Uwiteka bikwiriye. Uyu munsi rero dufite yegereza mikoro. Wenda mbaze gato, haraho umuntu yavuga ko ari ukuvuga ko yashoje acyubaha Imana, cyangwa harazamo sansi yo guca bugufi. Ibyo bintu uko yashoje akiri umugara, donc acyubaha Imana, akiyumvira mbese akiri umukozi wayo, cyangwa harazamo icyo kintu cyo guca bugufi. In fact aravuga ngo icyano bigaragaza handi gikomeye niki, umugaragu urimo meaning ya mbere. Umugaragu nuwumvira, umugaragu nuwumvira shebuja, umugaragu ntiyigenera icyo akora, umugaragu ntiyitiramo icyo abamo. Umugaragu arazirwamo ngo mu gitondo, yenda naje kwesha ijambo rimwe tutanagikoresha cyane, ugiye kuvuga ngo kera ngo wenda byanditse ngo ni umukozi wo mu rugo cyangwa iki, niwe ubwira ngo uyu munsi urameze, saa sita urateka, saa moya nyogereza bino bintu. Reka dufate context ko ariyo tubamo cyane uze kunyumva neza. Umugaragu wewe byari birenze na biriya, kuko umugaragu we bavuga ngo yanagenaga nunamye, bakamubwira ngo uyu munsi urahinga. Bese Mose mu myaka yamaze yabaye umugaragu w'Uwiteka. Nakunze ijambo barivuga kuri Dawidi, naryo bakavuga ngo Dawidi amaze gukora iby'Imana yashatse mu gihe cye. Bese nta hantu ubona Bibiliya ngo Dawidi yakoze ibyo yashakaga. Bese yaraze ngo ubushake bwawe nibwo ngiye kugendamo, ndakora iki mwami, ndabuwani nderekeza he. Rero icyo hano uvuga ngo iyi context ngo Mose umugaragu w'Uwiteka, bese ibyo yakoreraga abantu, kuko ntabwo Uwiteka ari we wari aho ngaho, ariko ibyo yakoreraga abantu byabaga bihuye n'iby'Imana ishaka. Niyo mpamvu Imana yamuhaye ino honor yo kumwishyingurira, yo kumweba ngo ariko ni ukuri bonye umugaragu. Rero buri gihe kamabwira hari umunezero mu gukorera mu kumugaragu w'Uwiteka, kuko buri munsi kabone nubwo ibihe biya bigwinyuza ko nimbya kuri Mose ndakubivugaho, ntago Mose yakoze mu buryo bworoshye, ariko mu gihe yakoze mu murimo w'umugaragu neza. Aha rero niki bivuga, biravuga ngo turagomba guruka kuri databuja mukuru. Turashaka gusoza neza tugaruka kuri databuja mukuru. Mu Bakolosayi 3:23 haravuga ngo ibyo mukora byose, ngo nubuze neza ijambo yitwa ubugaragu, ngo mubikore ngo musa nk'abadakorera abantu, ngo ahubwo mukorera shobuja mukuru. Bavuga master nibo bese muri nicyo bavuga umugaragu wese servant yagiraga master. Naho baravuga ngo ibyo mukoreze mubikore nk'ubikora shobuja mukuru, ngo ndetse ngo nk'abameze nk'abatazahembwa n'abantu, ngo ahubwo mutegereje ingorano za data mwisho. Nubwo n'abantu babahemba ariko you are more than best, urenze uwo witwa yuko ukorera. Yego. Nujya kuvuga ngo kuva umukozi Imana imara kubwira ngo yewe ngo hajya ngo nuko nagiye muri pension, ngo nuko ngo ntakiyobora bino, ngo nabaye ndetse ngo nuko nta jambo wamaye, urera cyara umugaragu w'abantu. Umugaragu w'Uwiteka arenze ibyo, kuko we arazinirwa bavuga ngo mbeka mabwiza kuri umugaragu w'Uwiteka. Naravuga ngo uyu munsi ni ukubwiriza gusa, uyu munsi wakubona nabwirizaga mu gitondo kambwira ngo jya gufasha abakene.
ushobora uyu munsi jya gukoropera uyu munsi gira gute. Rero tureke duhinduka abagaragu b'Uwiteka, tuvuge ngo ibyo dukora byose tubikore nk'abadakorera abantu, abo nk'abakorera shobuja mukuru. Dr. muri iyi minsi hari ikintu kiriho, inama mbere y'akazi. Ahantu hose mu ofisi akomeye barabanza agakora inama itegura akazi k'uwo munsi. Bivuze ko buri mukozi wese n'ubundi uyu munsi arara atazi ibyo azakora ejo, kuko ejo inama izagena ibizakorwa uwo munsi. Bivuze ko umukozi w'Imana uzarangiza neza ni ufata reference, nujya muri iyo nama ya mu gitondo akabaza shebuja ati harya uyu munsi turubuze gukora gute. Birasa nk'ibyo. Murabizi buriya reka mungane bitumva neza. Buri kibazo tugira, impamvu tudasoza neza nuko dutangira turi abagaragu dukorera abantu, dukorera ari Uwiteka nyine ngo dukorera, tumukorera dukorera abantu, ariko bikajya kurangira dusa nkaho tugiye kumusumba, dusa nkaho tumwereka yuko bujya ya mihamagaro za mpano yaduhaye dutangiye kugera ahantu rimwe tutagikeneye inama, no tukava gufata inama ze tugasiga tumwinfominga. Abakozi Imana benshi baramwinforoma n'ibyo berigiye gukora. Abana nanjye urugendo ngiyemo, bananjye urugendo rw'ivuga butumwa, dufashe muri no audio twenda gusohora, dufashe turaza kubireba no bigasigara. Bura nicyo kibazo, hari amasengesho dusenga turimo turayinfominga gusa. Mana bana natwe rero kubw'igiterane cyiza tugiye gutegura mu Gatenga cyangwa i Remera, bana natwe mwami kubw'ira ivuga butumwa tugiye muri Canada. Naho ntiturageraho tuvuga ngo twebwe umuririmbyi yaremye ngo ariko iby'Imana ishaka, ngo mu rugero sinemenya byose, ngo ariko iby'Imana ishaka nibyo nkwiye gukora. Uru rwego turugaruka mu rw'ubugaragu. Ngiye ndateze ko na bino birimo bibaye bisa nk'ibidu. Buriya hari ukuntu buri kintu buratumeze. Bino bintu byita nka retraite. Buriya retraite yavuje mu ijambo ry'abasirikare umwiherero, bararwanaga bakarwana, urugamba rugakomera, kamanda akagira gutya akavuga ngo agasifura mwe muhagaritse intambara, muhagaritse ko turimo twaracifinga, mwe muhagaritse intambara, mugaruka inyuma tubanze tuvugane. Niyo yabona ijambo ryitwa retraite rituruka, akongera kicana ngo ariko hajye turimo turarwanira iki, hajye turi kurwana nande, hajye ubu abantu bakarefreshinga bagatekereza mu bitekerezo. Mpamya neza ko nibiye turimo mubona turimo turarwana n'insengero zifunze n'abandi batari bafungura n'ibyose, mpamya ko rije imura tugaruka ariko muze gato tuvugana. Ubundi muri abagaragu bandi, ubundi turimo turabana umurimo w'Imana nkaho muri abagaragu banje cyangwa muri abinformers, mbese muranye forma ibintu byinshi tweforma Imana. Twateguye ibintu muri plan d'action zitoro, twateguye umurimo w'Imana, ategura ibintu ndumva nagira kuri kimwe cyariko. Iyo njya gukora ikintu, iyo njya za gutanga kino kiganiro namwinformye cyangwa yantumye, aho rero nagaragara yuko nzarangiza ndi umugaragu cyangwa nzarangiza ntari umugaragu. Icyo nicyo nashaka gusobanura. Ya nama rero ni ukujya mu gusa mwami Yesu nagushimye, mihamagaro ni myinshi, mfite kalendari batari mugezweho ngo kalendari yaruzuye ngo y'uno mwaka ngo yivuga butumwa y'umurimo w'Imana, korari wayitumira ikabwira buretse turi ibintu byaruzuye, twaratumuwe jya ubitubwira mbere yaho ngaho. Rero ubuzima buriya turi gutakaza kwaza Imana ngo ariko mwami ni invitation ni dushakaho, aha ni udushakaho, kandi aho ngaho niho hari umunezero w'umurimo. Mu bugaragu niho hari umunezero w'umurimo mu izina rya Yesu. Ibyo dukora byose tubikore nk'uko urashobuja mukuru. Reka nihutishe ningira ku bindi biragenda byuza n'ibi ngibi byose. Icya kabiri, Mose yapfuye amaze imyaka 120 avutse. Ijisho rye itarabaye ibirori, intege ze zari zitaragabanutse. Iciyame rya kabiri, Mose reka ndabivuga mu terme y'icyongereza ko ndigaruka, Mose yapfuye akiri focused, yaragitumbiriye ibyo yiyemeje. Nimugire ngo imyaka 120, iyo ntugire ngo ijisho rya Mose ryari nk'iry'umusore. Hari abavuga mbese ugiye mu bundi busobanuro bw'ijambo mu gihe burayi baravuga ngo Mose mu myaka 120 yaragitumbiriye igihugu Imana yamubwiye cyitwa Kanani. Yarakireba destiny, ibintu byose yakoraga byari bishingiye i Kanani Imana yamubwiye kuzagera. Ibihe bigahinyuza akavuga ngo wabihe n'uguhinyuza, ijisho ryanjye iragomba kugera. Nibuka ko mbere yayo kwapfa nubwo ataje mu gihugu yarakimweretse. Yamwe ngo nubwo nge ntagize ariko Yosuwa ngwino nkwereke hariya nashakaga nkari, aramwereka ngo hariya niho tugomba kugera. Mu yandi magambo muzareba ikintu gituma turangiza neza ni ukudahuzagurika bitewe n'ibihe.
dufite guhuzagurika muri ino minsi cyangwa mbese ibyo turimo aravuga ngo kandi kubera gutumbira ngo intege nke ngo zari zikiri nako imbaraga ngo zari zikiri zose. Nongeye kwibuka Kalebu abwira Musa aramubwira ngo akabwira Yosuwa aramubwira ngo za mbaraga nifite ngihaguruka nizo nungune nyaga. Ntimutegeke ko imbaraga fizike gusa, ntimutegeke ko Mose yaragisimbuka inzu n'imigozi. Oya, hano uvuga ngo ibyo ndimo ndacyari strong muri base, ndacyabikomeye, ndacyafite imbaraga zabyo. Buriya mujya mwiga nubwo inyuma byangenganyeze you keeping ibyo bizatuma ubika imbaraga zituma urangiza neza ugasoza neza. Nimwe Paulo abwiye Abakorinto ngo umuntu wacu inyuma ahora asaza ariko imbere aguma ahangaha. Hari abantu usanga n'inzozi barose mu myaka 10 iziriho bakizirota bakizikomeje kabone nubwo buriya njya ntangara bajya bavuga ngo buriya mu bintu reka nkoresheje ijambo buri isi ama principle yazo barambwiye ngo buriya iyo usanze umuntu abantu bavumbura ibintu akakubwira ngo ndimo ndarota kuzohereza icyogajuru mu kirere mu kwezi, ukamubwira ngo ibi bintu uvuze birashoboka, burya ngo umuciye intege nyinshi. Ariko iyo umubwiye ukamubwira ngo ibintu ibishoboka uzagicisha kizafatwa n'iki, ahubwo ngo umuteye imbaraga zo gutuma avuga ngo ubwo ibintu bari kubihinyuza uzagerayo. Mose nawe mbese kumwinyuza yuko Kanani atazayireba byari imbaraga zituma areba Kanani. Buriya abandi bajya guhinyuza ngo ibintu uzabigeraho uvuga ngo ariko buriya ngo urumva ngo ahangaha ngo ndakubwishwe ngo nubona ngo wagasore ngo hano ngo uratangiye ngo ariko mu myaka 10 ngo ntabwo ibintu uzaba ukibirimo. Bujye uvuga ngo ubune imbaraga zo kuzanya ibirimo. Mujya mwiga guhinyuza ibihe mutumbira aho tugana. Abantu bashoje neza ni abantu usanga intumbero yabo aho berekeza ikibari inzozi barota arizo bagikomeje. Umwamagaro w'Imana kuri bwazamuntu bavuze ngo ariko uracyaro ndacyari wawe ndacyakomeje. Rero ngo Mose amara imyaka 120 ijisho rye bakareba gatariko Mose ijisho kandi nibuke ndashaka kubwira hari ikibazo cy'amaso bari mu butayu, hari ikibazo cy'umuyaga buriya n'imicanga yaho bagiye kujya mu butayu. Amakomata avuga ko buriya byari bigoye kwa ngo ijisho ryawe rigumye rirebe, ariko no mu ivumbi nakomeye yagumyaga kureba. Nimujya kureba abagabo w'Imana bakoze ibintu bitandukanye n'abagabo usanga ibyo barimo ni hame barabikomeje wenda bashoje. Reka nabafashagana igitoyi abantu agira ngo gusoza neza n'imyaka myinshi. Yesu ni hari umuntu wapfuye kare wamaze imyaka mike mu murimo ni Yesu 3 n'igice, ariko muri 3 n'igice reka mvuge neza muri 3 n'igice yarinze agira ku musaraba ngo none bya bindi byanze mwishe birarangiye. Bura hari ngo mission ibaye complete. Mbese hano Yesu byagaze ku musaraba mu myaka 3 n'igice aravuga ngo ibyo nari nararemewe mbese nta deni njyanye ndabishoje. Rero si ngombwa uzageze ku 120, si ngombwa uzagere ku 3 wakora 30 wakora 40 undi yakora 100. Icyo nzi ni kimwe, umuntu urebayo aravuga ngo nzagerayo. Kandi mbabwire umunezero wa mbere ni ukuvuga ngo bya bintu byose bigeze kubaza kura gusoza neza biratangaje. Bigeze kubaza umugabo umwe ntago ndi umuvuga izina ariko n'umugabo umwe abantu benshi bazi baramaze ngo ibintu urimo urakora ku isi ngo urimo urabikora kubera iki ngo ubona ngo ibintu byose ngo ku isi muzabirangiza. Aravuga ngo ngewe numva yuko nshobora kutazabirangiza, atariko aho kuzapfa ntacyo nakoze bazandike ku gituro cyanjye ngo nubwo atabirangije ariko yaragerageje. Mbese mu bwami bw'Imana ugira ibintu bavutire ku ibintu nibi iki kintu kandi gitangaje. Buriya amaso yacu umurimo w'Imana ni mugari cyane udashobora kureba. Rero haraho Imana irimo irakurebesha, haraho ikurebesha urindebesha. Rero haraho irebesha bikarebesha. Ubumbajije bindeba ukamaze Samuel yurose byutse yukangutse ureba iki wiyumva mute nimujya muri kwakura umujyi ukuvuta ko cya kinda cyagifite. Hari abantu batumbera. Rero nubwo twese tareba hamwe ariko hajya Imana ikwereka hajya kwa kundi handi Imana igwamagara uhatumberere pakubageze. Muzibuke Paulo yavuze ngo iki kiravuga iki yavuze uyu murongo turangijeho. Paulo wamaze kugira ati ngewe ndumwa nahamagariwe gukiza abanyamahanga. Ngewe sinimo najyana ubwo kw'Imana muri Israel, ariko ngewe nahamagariwe gukiza abanyamahanga. Uko twese kwicanga ikimana agomba icyumba gutandukanye n'icyanjye, ariko icyo gitumbire ntikizabanyizwe n'ibihe. Icyo nicyo Paulo avuga ngo nicyo avuga ngo Mose arinda sazi intege zitazamushiramo. Imana avuga ngo cyakora uri umugabo
kandi yahuye ibimunyeganyeza byinshi bitandukanye. Icya gatatu, haravuga ngo Yosuwa mwene Nuni, nako haravuga ngo Abisirayeli bamara iminsi 30 barira Mose mu kibaya cy'Imowabu kinini, nuko iminsi yo kurira Mose no kumwirawurira irashira. Yosuwa mwene Nuni yari yuzuye umwuka w'ubwenge ko Mose yari amurambitse biganza, Abisirayeli baramwumvira bagenzi uko Uwiteka yategetse. Twabivuze ijambo rya mbere gituma usoza neza kandi ugasaba imbaraga ko umugaragu w'Uwiteka. Ijambo rya kabiri twavuze tumusoza neza nugutumbira icyo hamagariwe naho ugana, kabona uko ibintu byabisa kose, ukamera nka cyane muri cyawe cy'umukristo avuga ngo mu Kristo ngo nabyiringiro ngo bagizana mu isoko ry'umbaromaro ngo ntibareba mu isoko ngo bareba aho bagana. Dukeneye abantu focusinga aho bagana, aho Imana ibashaka, banga no guhaha. Ntabwo bari guhasa batarebyeyo. Impamvu turahuzagurika ntiturimo turaho tugana. Gatatu rero, icya gatatu ndagikunda pe, ngo abantu bari iminsi 30 barira Mose, bararira we, bavuga imirimo y'Imana itangaje. 30 irangiye haraza kubikiza. Hari kimwe 30 nirangira murakata musubireyo ujye mu mirimo yanyu. Aferi ibyo Mose yakoze byose, namba nabo barize 30 zo ku munsi umuntu asiga akubwira ngo napfushije, ugatumwira ngo yo Paul none nta muntu gitabara. Noneho mu minsi bafite amahirwe kurya icyunamo cy'iminsi 30. Mwumva aya makuru mu yandi magambo, 30 irangiye nibwo hagomba kugaragara yuko Mose yarangije neza cyangwa atarangije neza. Yego, uza amakuru yabaye ngo baza kwibuka yuko Mose ibyo yarafite atabijyanye, ahubwo n'umuntu abisizemo. yego, ndashaka kuvuga ikintu mu cyumve cyane. Baza kuvuga ngo ngo burya Yosuwa mwene Nuni, yego, Mose yarambitse biganza amusigamo byose. Mu yandi magambo, abantu barangiza neza baragenda ariko bagasigara. yego. Dufite abantu benshi umurimo w'Imana, arakora yarangiza ibyo yakoze byose bikajyana nawe. Buriya niyo esheke ya mbere Mose ari gukora. Nyuma y'amarira bari gukata bakajya kubwira bagagambara inyanja itukura, akajya kubwira Imana wakongeye ukayitambutsa tugasubira hakurya, kuko Mose ntacyo yasize. Hari abantu baba mu murimo ntibamenye gusiga ntibamenye gufata ibyo bafite ngo babisige mu bandi, na kaga kurangiza ibintu bikuri mu jyanye n'abagabo bavuze amazina ariko ndamaze gato, ariko ibyo wari ufite wabisize muri indi. Hano ntabwo ruvuga ngo nukubisiga kundi, bese ni bande wafashe umwanya ubasigamo ibikurimo. Buriya tujya twiga mu bwami bw'Imana, nyamuna kwivuga ni nk'umukino w'agati. Umukino w'agati abana barabiza ngira ngo wanecora ukinye, uriruka ukananirwa, ariko gikomeye uragenda gato kagasigira undi akagufata agakomeza kwirukanka. Mu bwami bw'Imana ari impamvu dusoza nabi, usigara ubata rwose uyu muntu ibyo yasize bisize. Uyu munsi bese umuntu avuga ngo ibyo yavugiraga munsi y'igiti ngo ari byo byagiye, bese ibyo bintu wavuze wasize bisigaye he? Yosuwa mwene Nuni, muza gusoma ijambo ry'Imana kuri komeye, reka ibintu bivuge mu mvugo bikomeye. Buhita bivuga muri iki gice kikirangiye muri Yosuwa, dutangira Yosuwa ngo Imana ibwira Yosuwa ngo yamagara Yosuwa ngo Yosuwa ngo nkuko nabanaga na Mose ngo niko nzabana nawe. Riya jambo ngo mbese Mose ibyo yarafite byose nuko nabanaga nawe ndabigusiye. Mose yafashe umwanya na Yosuwa amusigamo ibimurimo. Mu yandi magambo muzareba turi mu muri hasi yacu, dufite generation ziri hasi yacu, dufite n'abakuru bari hejuru yacu, ariko ni gute wowe usiga ibikurimo ubisiga mu bandi? Ukora iki kugira ngo uyu munsi mukozi Imana uzava mu murimo ibintu Imana yagiye kuganiriza n'ibyo yagusizemo ubisiga mu bandi? Finishing well and strong no ujya bikurimo ubisiga mu bandi. Ndashaka kuvuga ikintu mutazi gikomeye. Mwari muzi uko Yosuwa yafashe afata reka byitendeze afata muri ipatation mavuta ya Yosuwa nako ya Mose. Yosuwa arakora iby'ubutwari bitani n'ibya Mose, ariko Yosuwa yibagirwa nawe gusiga ibyo yarafite kubisiga mu bandi. Ibintu ntibihuye na biriya bintu Imana babwiraga ngo nta mutambyi ukwiye kuzabaho amenyetse ibinyita bito kuko atazibasha kubyara cyane. Uhereye muri abavuga ubutumwa bameze nkaho batabyarira Imana ngo bayisigire urubyaro ruzakomeza kuyubaha nk'uko bo bari bameze, kandi nicyo kintu Aburahamu arahamagarirwa. Ubu twicaye tukareba, tugiye tureba ukuntu umurimo wagiye uhererekanya, ahubwo umurimo usigaye uhererekanya mu bikomere. Turabana n'abakozi b'Imana uyu munsi dutandukana atari ukubasigira ibiturimo,
ahubwo dutandukana ari intambara amahane ari bitandukanye akavuyo tubasigiye intambara aho ngo tubasigira umurimo bakomerezaho. Ni gute mfungura icyumba cyo gusenga? Reka ntabwo urugero rworoshye mbere ko nkomeza. Ngafungura icyumba nka ndi umunyamasengesho Imana yamamaga gusenga, ngasenga n'abantu imyaka bakamara imyaka 10 baza mu cyumba, ejo ngo nakimukira muri Canada icyumba kigasenyuka, byerekana yuko you are not functioning well. Yego. Ni gute ibintu bitunga no muri leadership y'umurimo w'Imana bitandukanye, abantu aho guhererekanya ngo bahererekanye ngo Mana dore bya bindi byose komereza ngo umurimo w'Imana, ahubwo ibintu bisiga birangira bimeze n'intambara. Rero yo turangiza nabi no kutamenya gusiga urubyaro rwacu. Reka mbereka consequence yabaye. Mwari muzi yuko barangije iryo somo bamaze kuvuga utwara ubye, barivuga mu bacamanza baravuga ngo nuko Yosuwa umugaragu w'Imana arapfa, nawe yapfuye nkuko Mose yapfuye. Ariko yaramaze 130 yamaze myinshi kabisa. Urumva Imana none ngo Yosuwa arapfa, ngo apfuye nawe mu gihe cye barapfa, hanyuma ngo avukune urubyaro rutazi Uwiteka no kumenya imirimo ye habe na gatoya. Bibiri ikambwira ngo nyuma yaho ngo urwo rubyaro ngo rukora ibyangwa n'Uwiteka, niho banije bisabira umwami, nibwo bakora Imana kudeta, nibwo Israeli yinjiye muri ibi byose. Ibyari icyanga ry'Imana yitwarwa gutya kubera iki? Nimujya kureba mu karere wa crise dufite nyinshi muri kino gihe, impamvu uyu munsi rwa n'ingisho nyinshi abantu basigaye bikora uko bishakiye, mwari muzi yuko tubuze ikintu cyitwa spiritual mentorship, tubuze rega nababyeyi babatisi muri iyo mvugo nziza yoroshye mu Kinyarwanda kubera ko nibuze Mose w'ibyo yakoraga yabaga ngo umunsi umwe nzagenda. Yego. Niyo mpamvu Yosuwa none dufite abakozi b'Imana bashaka batazagenda. Ni nabyo Paul yakoze kuri Timoteyo. Dukora iki? Amasa yawe menshi ubaka amazina ku muntu wamuvuze uri umugabo arakomeye akazamukagira hariya, yamara kugera hariya akazamuka, none ukamaze ngo ariko kuri murazamuka abandi nawe uri murazamuka, kuko intwari si izamuka cyane, intwari nizamura abandi. Si byinshi mbwami Imana, ariko Yosuwa afata umwanya, mufate sheke Mose ari kubakoze, yarangiza umurimo we adasizeho Yosuwa. Uyu munsi ufite imyaka 60, ufite 70, ufite 80 urugero. Ni kangahe nyanganira n'urubyiruko rufite imyaka ingana cyagiye mpamagarwa ngo nongere kucara ngo ariko bugize ko namaganga ngana nawe dora amateka. Uyu munsi ngira ngo abakoresha ama YouTube muzagera munadufasha n'abatandukanye, hari abagabo b'Imana bafite amateka y'ibintu Imana yabakoresheje bitavugwa. Twe turi no muri Afrika ntibarepfa gusiga ibitabo, dufite abantu bakorera Imana bafite amateka yakubaka abantu bagagara muri Imana neza, ariko barangizanya nabyo bikagenda, tukajya kumushyingura twere ngo aheza ni mu ijuru bikarangira. Ariko ni ibiki usiga mu bantu, ubundi umwanya ufata kubwo abandi ungana gute? Umuntu uzasoza neza rero uze kwibagirwa icyo rugiye gukurikizaho, aho umva ikintu giterwa ntekereje. Iyo urebye muri urugendo rwa nyuma rwa Mose ntigeze atakaza kuvugana n'Imana, ariko nanone iyo urebye urugendo iminsi ya nyuma isoza ya Yosuwa ntabwo arakivugana n'Imana cyane, ahubwo avuganaga n'abantu. Kuko niba uyu munsi wa nyuma Mose apfa, bari bavuganye n'Imana bazamuka ari hejuru arenda hagwa. Ariko Yosuwa ndimo ndagerageza kureba impamvu Mose yarangije neza, Yosuwa akarangiza nabi. Yosuwa amaze kugenda atangiye kwinjira mu murimo cyo guhindura ibihugu no kugabanya abantu ko baguye gutura, ntabwo akomeje kuvugana n'Imana. Communication ye n'Imana yarahagaze. Ntekereza ko byanze byemeye imwe mu mpamvu iri gutera abantu kurangiza nabi n'iki kibazo kirimo. Ni yapo ya kabiri twavuze y'abantu batangiye kujya beforminga Imana, niko Yosuwa yaratangiye kubaho, biza gutuma abantu be we n'abantu bazi Imana byose bya kera umunsi bapfuye na Bwisiraheli yahindutse abandi. In fact niyo point turi bugireho mu zindi ziri hepfo, ariko ndagaruka kuba Mose yicarana na kuba Yosuwa Mose amutanze w'igihe niyo turi gutekereza, akamutraining. Yego. Yosuwa akicara akarinda arangiza nta wundi training. Ni umwuka wo kwikunda, niko bavuga, niyo bavuga ngo faiblesse arimo ni ukwikunda no kwihanika no kwirebaho gusa. Zavuga ngo ni njye witirirwa byose.
ngiye mfite ikibazo mbone tuvuga ni gakeya. Uzasanga umuntu muri korari amaze imyaka 5 ari ufata mikoro. Yego. Niwe wenyine uzi ko ahubwo nakoreka mwitire ngo yakora iwa wa mukobwa wa mugore witwa gutya. Nawe waba intwari ya mikoro usigaye bihereza abandi. Kandi nugira ngo credit nugira ngo uzatagaza credit zawe. Yego. Abantu bibwira yuko mu murimo w'Imana yo mpaye umwanya undi ngo nawe abigire nkaho ngeze mba ntakaje icyubahiro cyangwa kugaragara. Ntakaje uriwe. Uyu munsi ngiyewe numva muzanabire best turi mu mwuka wo kwikunda uzatuma turangiza nabi. Iyo ngiye kuri kuno mwanya abandi bose ndabibagirwa. Umu vice president waho yigeze yagwa mu byaha baramuhagarika. Yari na urumva yari we dirije. Hanyuma bamuhagaritse nk'imyaka ingahe. Kuva umunsi bamuhagarikiye kugeza umunsi yagarutse muri korari. Nta ndirimbo nshya korari yagiraga. Donc korari yaragisubira inyuma. Basa nkaho bamugaruye kugira ngo korari yari nkuru idapfa burundu. Icyo nicyo bita kurangiza nabi rero. Nukurangiza Abisirayeli bakata basubira yego muri Egiputa. Ariko Mose kiragitsina. Ibi cyambe nakivuze ko mugaragu ari wa wundi utepfominga ahubwo ukora ibyo Imana ishaka. Cyakawe nakivuze gutumbera. Icya gatatu ni kituvuze cyitwa ikomeye cyitwa kugira nubwo wagenda no gwantu bakuririra ariko ni bandi usizemo ibintu kandi biradusaba kugira umwuka wo kubaho. Imana igize kumwira umunsi amwe ngo impfubyi zo mu rusengero nazo zizarereza najyo impfubyi zo mu rusengero zigomba kubuhinduka ababyeyi kugira ngo bazazukurira kiraho batazaba impfubyi. Uzi impamvu nuko ngiye cyo ko ntararizwe mu mwuka ntarabonye amahirwe ariko kubera umutwaro wo kubaho icyo nuko ni impfubyi itarera neza kandi yarabaye impfubyi. Wamara guhinduka umupapa ntukore inshingano z'ubupapa ngo uvuge impfubyi ntiwe bwarakwigisha uburyo ukeneye ububyeyi. Hanyuma ikindi bugero cya kane kiravuga ngo Isirayeli ntiyaboneka ukunda umuhanuzi wanye na Mose Uwiteka yamenyanaga baribana. Ikinda kivuga ikintu nicyo kiga finishing well and strong, kurangiza neza kandi ukanza mu mbaraga. Biravuga ngo umuhamya mutangiye ngo mu Bisirayeli bose ngo ntiyaboneka umuhanuzi wanye na Mose, ariko cyamugize great prophet, cyamugize umuhanuzi ukomeye si uko ari umuhanuzi ngo ahubwo nuko arebanaga n'Imana amaso ku maso. Mose mu Bisirayeli bose ntihagira umuntu ugaragaza ubusabane no kubana n'Imana byamugize ukomeye mu bandi bahanuzi bose. Abantu bagira ngo guhinduka, reka mwereke ubundi abantu bigira yuko guhinduka umuhanuzi ukomeye ku rutande abantu bose nuko hanuriye abantu ibintu bikomeye batasha umukozi Imana yatwanuriye ibintu we ukayurukira. Kandi icyamugize umuhanuzi ukomeye si uko yahanuye, icyamugize umuhanuzi ukomeye nuko ari umuhanuzi urebana n'Imana amaso ku maso. Ikitugira abakomeye mu bwami bw'Imana ntabwo ari impano dufite. Ikitugira abakozi b'Imana mu bwami ikatugira abakomeye mu bwami bw'Imana nukurebana amaso ku maso n'Imana. Mu yandi magambo nta wundi muntu watanze igihe hamwe n'Imana uruta Mose. Reka nongere ikintu mu cyumvire cya kino ruvuze. Niba hari umuntu utarufite igihe ni Mose. Nukuri ntacyo. Kuko reka mbikwereze ndamucanga. Oya reka mbikwereze ntagiye yarafite. Ayoboye miliyoni 2. Buriya bavuga 600 ariko nturongeramo abagore n'abana n'uruvange bahagurukanye. Si sabaraga babaraga abagabo gusa. Nabwo barengeje ya myaka 20. N'abarengeje buriya bavuga yuko igikundi muri analyse bavuga ko cyari hejuru ya miliyoni 2. Mwumva makuru n'umugabo. Abo bantu nta mitweri bagiraga. Nta ministeri y'ubuhinzi yabaga bari mu butayu. Aba bantu ntibagiraga security nta n'uwabarindaga ngo bamenye wenda ni mu Rwanda abanyarondo bazabakiza. Imagine kuyobora miliyoni 2 zidafite ibyo kujya, zidafite amazu, zidafite umutekano, zidafite amazi. Yari nta n'umuyobozi wari busy kuruta Mose. Ariko yarangiza iminsi 40 akabura ngo ndabasiga njye kureba n'Imana ku maso. No mbwira 40 wasigiye 40. Imagine iminsi 40 uri imagine 2 millions abantu miliyoni 2 bari on the ground irimo y'ibitaka gusa, ivumbi gusa ririmo, ukagenda ukajya kumarana n'Imana iminsi 40. In fact yari umusazi niko twamwita. Yego mu mvugo y'uyu munsi. Uyu munsi uzi ko miliyoni 2, reka mikoreke neza, uzi ko miliyoni 2 ari Kigali bajya basigaye estima ko ari miliyoni 1 n'ijana.
imagine umuntu waguhaye Kigali akaguha akabese, ni nko gufata imijyi ibiri ingana na Kigali, umunsi umwe ukayisiga, abantu ubu bari mu mazu, wapfa no kwagenda nimujye muri guma mu rugo yenda nzagaruka mu minsi 40 kubwira amagare ba midugudu bumva ibibazo bafite bari kwakira. None fata abantu basigeze ku ivumbi, ubasize ku mucanga, ariko Mose akazamuka umusozi akamara iminsi 40, kubera ko Imana imubwiye ngo ngwino muri iyi minsi 40 twe tugumanye. Iminsi 40 nawe dufite tubwira Imana dufite abakozi b'Imana twabaye busy, niyo wa mwuka bugaragu watakaye. Niyo mpamvu no kumva abo dusigira umurimo biragoye, no kumva abo dusigira ibiturimo biragoye. Mbese murajya kure murebe za ngaruka zose bavuze za mbere, ari ukutaba umugaragu, ari ukudafokasinga, ari ukutagira abo dusiga, nuko nta gihe duha Imana. Hari umupasiteri umwe twiye twaganira mu minsi yashize, arambwira ati ubu abantu barimo baranga abakozi b'Imana baranga kujya gusenga, ko avuga ati ninde nsigira itorero ndasanga yaritwaye, kuko uramusigira gatuti wasohoka gato ugasanga abakristo yabahinduye abe n'itorero yarijyanye. Yenda simvuze byinshi, ariko nigeze kubona umukozi w'Imana umwe, nta nubwo ari hano hafi, urusengero rufite amasengesho y'iminsi 7, amasengesho y'iminsi 7 ari mu gihugu cya Kenya. Nagiyeyo tumara igihe twigishayo, bari iminsi 7 ntaramubona, aza ku munsi wa nyuma gusoza amasengesho 7 jours abona utajya batangwa ari gusenga imbere y'Imana, arambwira ngo administration, ngo nani muri administration, ngo hariya mu biro. Imagine ubwo rusengero ntabwo ufite n'abantu, ni nk'abantu bari nk'igihumbi 500, ariko abuze iminsi 7 yo kuguma n'abantu mu gusenga. Mose abonye iminsi 40 ayoboye miliyoni 2. Muraza kureba impamvu turangiza neza, nuko tutakireba Imana amaso ku maso. Buriya mu bintu bikomeye, ariko Mose yarafite amahame akomeye. Uzi ko yagiye gusiga abantu barwana, ni nabwo bwa mbere baritangiye kurwana. Ni bwa mbere yonye Amerika afite inkota, Abisirayeli nta n'inkoni, apanga urugamba, aravuga ati musigare mu Rwanda. Mose ngoza ku musozi w'Imana, ngo amara kurangiza neza no gusoza neza ari bitandukanye. Ariko mwumve gusoza abantu bavuga ngo ni ukuri, ngo umuhanuzi wose babayeho. Uzi ko atavuze ibyo hanuye, ariko ati ibanga twararivumbuye rya Mose rituma inyanja akiri strong, ari well strong, nuko arebanaga n'amaso ku maso. Ariko muzi ko Yosuwa birantangaza, Imana uyu murage yarumuhaye, iramubwira ngo iramubwira aho uzarwa, aho uzafata, aho uzagira gute, ndagwaye mubwira amasano yose. Ageze ku igice cya mbere, ageze ku murongo wa 8, aramubwira ngo rero ibiri mu gitabo cy'amategeko, kandi no Yosuwa harinjemo no kuba general atangiye kurwana. None kongeraho kakazi kose yari afite ko kumenya uko abantu bari, uko bambaye, uko bavuze, nongera n'akandi ku rugamba. Ariko nkongeraho n'indi task, ibiri mu gitabo cy'amategeko ujye ubisoma ubihamye, hanyuma ngo ubitekereze, umeditate, ngo kumanywa na nijoro. Muyandi magambo, ujye uhagarika inama za guverinoma n'iz'urugamba, wibuke ko saa 9 ujye gutekereza ku magambo y'Imana. Hanyuma na saa 1 hako ko umuntu afata imiti, yego kwa kuvuga ati amasaha y'imiti arageze, nawe kandi icyo gihe ni inama barakoreka ukajya kuyinywa aho urugamba ruzaba rugeze hose. Nimushama uti none turenda gufata umujyi, yo stopa ujye gutekereza ku magambo y'Imana, kumanywa na nijoro. It's all about time, ni igihe cy'Imana. Sinjya mbisura ari mwavuze anga tuvuga twirukanka, ibyo vuga nga in fact ibintu uvuga yuko 2019 ibintu Imana yari bibwitorero byigiye n'Imana no gushaka Imana, genda bijana ku ijana. Ngiye umwaka ujya kwanza 2019 actually bya ngo no ku YouTube menshi nigishije muri iyo vein, nigishije kuri ntora muri English service, nigisha ni Nyarugenge mu bintu biri Imana yari yambwira ngo mu 2020 mugiye actually ntabwo yatubwiraga 2020, yatubwiraga icyo bita decade ni imyaka 10. Yaba ngo ntimusengere umwaka umwe 2020, musengere imyaka 10, 20 muri 20 ibintu Imana biri yambwiye. Nanigisheho ababishaka mu video ngira ngo arahari. Imana avuze ngo genda ubwira abantu birinde virus ebyiri, birinde virus yitwa kuba busy. Babwiye ngo ndashaka igihe namwe muri zino, kuko Imana ibizima birategura. Number 2, babwire birinde virus yo kuva mu byoroshye, yo kuva mu bikomeye bajya mu byoroshye, bava muri hard bajya muri soft. Ahubwo ubigisha yuko ndi Imana ishaka kuva muri soft bakajya muri hard, kuko these two things, ibintu virus ya mbere isiri busy. Rero iyi busy maze gutuma ntakibona abantu banjye, itukirana amaso ku maso. Icya kabiri
isi iri kuva mu bintu biri hard ijya muri soft, iri kuva mu bintu bikomeye ijya mu byoroshye. Ibintu byose biri koroha, nshobora kwikuza amafaranga mu buryo bworoshye, sinkeneye cya kimashini cya dactylography, ifite WhatsApp nkagira gutya ngohereza ibintu byose. Ariko itorero ntiri kuva muri hard rijya muri soft, itorero kuva muri soft rijya muri hard. In this 10 years, muri icyo cyitwa decade, mbese imyaka 10, ibi myaka yo kunshaka igihe n'Imana. Ari kintu kituma tuvuga ngaha, ibe n'imyaka yo kuva mu byoroshye bujya mu bikomeye. Ubu niho biri. Naho twe nitumenye imvugo turimo turacelebrating yuko ari imyaka myiza. Iyi myaka 10 ni iyi ngiyi turimo. 20 twasengeye umwaka umwe, twagomba gusengera imyaka 10. Niyo ndiye Imana mbwiye gusengera. Kandi koko nyuma yaho uriko twese tubona sivuga ngo bujya nitutava igihe cy'Imana kirakenewe no kuva mu byoroshye. Hano Yosuwa ndagaruka muri principe, buri gihe abantu barangiza neza ni abantu biga kuha Imana igihe. Nushaka ntunaririmbe, nushaka ntunasenge, ubibwire ngo just nje kuko ngomba kugwigi. Sa magambo menshi mfite, simvugo nyinshi mfite, ngomba kugwigi. In fact nanavuze ngo nigeze kwicara ndavuga ngo niyo wagenda ukicara imbere yayo gusa abibwira ati ndahari. This one mukajya gwana magambo nzasenga ngana nushaka uzanye usase umusamira umwami ndahari kuko ntiyumva gusama ajwi yacu yumvira umuntu. Dr. uvuze icyo kintu nibuka ikintu ejo n'Imana yambwiye, yarambwiye ngo narakubuze, kandi mbivuge hano kuri kamera ntacyo bintwaye. Bitambaza Imana ako kanya wambuze uti nirirwa mu biganiro by'iyobokamana gusa, nta kindi kintu nkora. Ni umwanya muto yangira no kwiga kandi ni ibintu by'ijambo ry'Imana gusa. Uzi ikintu yambwiye, yahise nk'urugero yambwiye ngo ejo ndari imbere ya mwarimu ariko ngiye ntahari. Bitambaza Imana nende kwiga igitabo cy'imigani, mbaza Imana harya nindanditse imigani si wowe? Irambira ngo ngaho niba nari mpari mbwira ikintu nagusobanuye kuri birabene. Nsanga ibintu byose nari mfashe muri iyo minsi yose koko byari ibintu bya mwarimu. Urabivuze amategeko ko Kristo baza mu materaniro, ariko nukuri ko Imana adahari, ari kuri WhatsApp, ari muri raporo, ari mu bintu, kandi wamubaza ko ngo narindi imbere y'Imana, nyamara Imana batari bari kumwe. Niba hari ikintu gikomeye numvishe muri ijambo kuvuga ngo kuza imbere y'Imana gusukicara gutuga ngo ndahari, nuko ubu hari telefone washyize ku ruhande, kuba uhari wasize umugore hirya n'umwana hirya, uvuga ngo njyewe ndahari, nushaka kumvugisha umbwire ndahari. Tout simplement, si ngombwa kumvuga ibintu byinshi, ariko ndahari. Urabivuze numva uburemere bwa cya kintu ko hari igihe abantu tuba mu bintu by'Imana tudahari. Imana yagushaka mind ikakubura. Nuguhita mugane mwiza. Ushobora kujya mu gikono ugaprepara ugateka ukagira gute, ariko undi akaza akicara munsi y'ibirenge byiwe kandi mwese muri kumukorera. Ariko Imana ivari igihe nayo. Reka njye ku cya 11 hanyuma kugisoza na ku cya 4 ari cyo cya 5. Hano kiri busozereza bavuga ngo nta wagiranwa nawe. Sama modoka meza yaratunze. Ariko kubwo ibimenyetso n'ibitangaza byose Uwiteka yamutumye gukora mu gihugu cya Egiputa, no ngo abigire Farawo n'abagaragu be bose n'igihugu cye cyose, no kubyamakomeye ubwoba byose Mose yakoreye mu maso y'Abisirayeli. Kurangiza neza abusize nkuru kimusozi. Ubundi aho ni wabu ibintu turimo dukora byose bitazadusigira ubuhamya inyuma. Nabwo ko atari Mose wabyanditse. Yego. Mose already gone, yagiye nta nuhari. Yagiye ibi ntaga ari ngo abantu basigaye ngo ariko nta wagiranwa mu gukiranuka, kubaha Imana, mu murimo w'Imana, mu mbuto, mu rukundo. Urumva hano banabuze ruko nisobanura. Baravuze ngo ibi bintu mbese reba no, finally ibi bintu byose turimo ubuhamya kungana. Niyo utakora igihe kirekire, ngo ngewe sinjyanwa n'igihe kuzakora igihe kirekire pe. Buri hari abantu nagira ngo gukora igihe kirekire nibyo bibasigira ubuhamya. Oya, aho gukora ni byiza gukora igihe kirekire. Imana y'imyaka 100 tukayikora ni byiza, ntabwo nge byanze rwose. Nge ntabwo hari ntanga, ariko ndababwira ni aho nakora imyaka 5 ukajyana ubuhamya, it's fine. Urabona hano aya magambo nujya kuyahuza bura nuko natangiye uko ari 5 ugahuza kuba umugaragu w'Uwiteka, cyaki twavugaga, ugendera kuri kalendari y'Imana, agenda y'Imana, ugahuza kuba umuntu focusinga ku byo hamagariwe kwahugana ku gihugu cyo mu ijuru, ujya mugafocusinga, ukaba umuntu ufata ibikurimo ukabisiga mu bandi, ukaba umuntu ubana n'Imana amaso ku maso, bikawuhamya bwawe, atari uko atari ama invitation menshi n'amafishe menshi wagiyeho n'amazina wiswe n'ibitandukanye, akaba ari cyo ngicyo nta kabuza usibye.
buriya mu bintu byose wavuze hari igihe mba mu kiganiro ariko nkajya numva umubabaro waganjije ibintu byose, kumva hari ushatse wareka no kuvuga, ariko njye numva kino kiganiro kinsigiye umubabaro ukomeye. Nari naje nyine ndimo ntekereza mu modoka ko nyine topic ni finishing well strong, gusoza neza kandi ugasoza mu mbaraga. Nza ntekereza ya korasi bajyaga bavuga nyine ukuntu ngo Imana ipfusha, ngo twege turapfusha tukareba ngo ariko Imana yapfusha tugaseka. Sanga turi mu gihe nyine twese turi guseka, nyine arizo nkuru zihari, wabona umuntu washoje nabi nyine ukajya useka, ariko nyine hari ukuntu bavuga gukura ibintu ku bandi nawe ukabyizanaho, ukavuga uti ndifuza kuzasoza neza uyu murimo. Numvise rero ibyo bintu byose bikomeye nyine by'abantu bagiye basoza neza, ariko na kiriya cya Yosuwa cyambabaje. Urumva umwe ashoje neza ibintu byose yabishyize ku murongo, undi we agasoza abantu bisubirira aho bavuye. Kiriya gihe cyambabaje. Donc ndashoje ariko sinigeze mbasha gushyira imbaraga abandi bantu bazansimbura, nacyo ni ikintu kibabaje. Wenda hari ukuntu tubivuga ukumva twabijyanye kuba pasiteri cyane n'abandi, ariko nyine nanjye mpita nigarukaho, nkagaruka no mu rugo rwanjye, nkagaruka no mu buzima bwanjye. Kuba wategura abandi bantu, bimenyesha abandi bantu babizerwa, bazashobora nabo kubigeza ku bandi, niko Bibiliya ivuga. Ubwo rero iki kintu cyo gusoza neza numvise ari ikintu gikomeye, kubera ko hari ukuntu mu Rwanda bajya bagira by'abantu bagiye bashyira mu byiciro by'imidari. Noneho barambwiye ngo nta muntu ujya witwa intwari akiriho. Iryo jambo naryo reka ndivuge ko ryanteye ubwoba. Baravuga ngo nta muntu witwa intwari akiriho, nta n'uwo bakwambika umudari akiriho, ngo kubera ko baba batekereza ko isaha iyo ari yose ashobora kuba yahinduka. Icyo kintu mwumva kitateye ubwoba? Isaha iyo ari yo yose ashobora kuba yahinduka, nkaba ntari intwari ndimo nkora umurimo w'Imana, ariko anytime nkaba najya muri opposition, cyangwa se nkaba nagambanira, cyangwa se nkaba nahinduka. Ngo niyo mpamvu bahitamo kwita umuntu intwari yapfuye. N'abatangiye mbaza dogiteri, ntese ibintu byo gusoza neza ntiryari bavuga ko umuntu yashoje neza? Ambwiramo ibintu bikomeye. Bavuga ko ngo umuntu yashoje neza ari uko yarangije urugendo bakamurenzaho agataka, ariko akaba ashoje neza. Kwa kundi bavuga baturabeho mwene data ugenda amahoro. Ubwo rero turacyari ku rugamba, turi buze no gusenga kugira ngo nyine Imana iduhe imbaraga, twe guhinyuzwa n'ibihe, twe kuzasoza nabi. Aho nanyuze bavuga ngo ni mwene data hazasohoke itangazamakuru, dore ko noneho nyine noneho itangazamakuru bikanuye, kandi ngo gahunda ya Satani nyine ngo ni ukuducecekesha, ni ukuduhinyuza kugira ngo twe kuzasoza neza. Ariko Dr. Imana izaduhe gusoza neza. Kandi hariho n'ikindi nafashe ngo ni ugusoza neza, ariko ushobora gusoza ahubwo uretse ko yavuze ngo gusoza neza kandi ufite imbaraga. Ndibaza nti ubwo udafite imbaraga harya wabashoje neza? Icyo nacyo ni ikindi kibazo. Noneho no gusoza ngo nuko Pamphile yabivuze, aravuga ngo umuntu bamuha pansiyo mu itorero. Njye numva kujya muri pansiyo kuri jye nta kibazo Pamphile, kuko kuvuga ngo umuntu bamuhaye pansiyo ntabwo ari ukuvuga ngo bamubujije gukorera Imana. Harimo uwambwiye ati ahubwo igihe gihe bampaye pansiyo bari bampaye umwanya wo gusura abakristo. Gusura abakristo se bisaba ko umuntu aba ari muri pansiyo? Kuvuga ubutumwa se bashobora kumpa pansiyo hano, ariko nemererwa kuvuga ubutumwa, nemererwa gusura abarwayi. Donc Imana ibikinguye. Ndimo ndabihuza na pansiyo mu buryo bw'akazi. Mu kazi hari igihe umuntu bavuga ati ku myaka 55 turakubohoye. Kuvuga ngo barambohoye ntibambwiye ngo njye gusinzira iwanjye, ahubwo noneho ngiye gukora cyane kugira ngo noneho nzagira amasaziro meza n'ibindi. Ko iri jambo ryo gusoza neza kandi ugasoza ugifite imbaraga, ugifite ubuhamya, abantu bakanakuririra bakavuga batayi we aragiye, ariko yakoreye Imana, nta muntu wigeze ahwana nawe. Turi buze gusenga tubwira Imana kugira imbaraga. Reka ngire icyo mvuga gikomeye. Imana ishimwe yuko iki kiganiro kiri kuvuga n'abantu bakiri bazima. Byari kungora iki kiganiro kiba kirimo kirumvuga n'abapfuye n'abazima. Imana ishimwe ko bapfuye badafite online ngo bibagereho, ariko icyo kuba urugendo rwabo bararangije. Ariko Imana ishimwe ko ari muranyumva bose bakiri bazima, barimo barahumeka.
nuvuga ngo umuntu wese ugihumeka afite amahirwe yo gusoza neza. Nukuvuga ngo umuntu wese ugihumeka uyu munsi uravuga ati ariko nubwo ntari nzaho nari maze iminsi ngenda ibihe byaranyeganyije, ariko it's possible yuko nasoza neza, nakongera nkagaruka ku mugaragu w'Uwiteka, nakongera ngafata igihe cyo kuva ngo ariko hajya n'ibindagana nibe namagariwe nibe bindimo ndakora ndeba ya ntumbero ya nyuma avuga ngo bose bapfuye bakizera batarabwa ibyasayirwa, ariko akabira ko ngo turabakitse nabimukira. Birashoboka gumya kuba focus y'igihugu Imana tujyanamo. Gatatu bashoboka ngo ariko nibyo mfite kabone nubwo ntavuga byinshi, ariko nkagira uburyo ntangira kubyemvesa mu bandi. Mwibuka ko nta mu bantu buriya ibi dukunda kubivuga cyane, buri ikintu gitangari cya Yesu ntigeze investinga mu mazu n'ibindi byose. Ntabwo danga Yesu yarigeze baka ishuri iki gitandukanye, ariko zarebe abantu 12 atambutse umupaka mu bavuga ubutumwa batigeze ba international ni Yesu nigeze abwiriza ubutumwa. Ntabwo Yesu nigeze avuga ubutumwa yari lokali. Yesu yavuze nta YouTube hari, nta televiziyo hari, nta any social media, nta kintu cyari gupromotinga Yesu, nta nubwo mu rusengero hano muziki, nta na poster afite mu rusengero ikomeye ngo barabatiyene muri aho ngaho. Yari umwana w'umubaje, ariko afata 12 abasigamo ibyo yarafite. Uyu munsi isi yose nibavuga Yesu. Wowe rero ntuzi imbaraga gukira mu bantu, ntuzi abasore batatu ushobora gufata n'umwanya ukabitse nzajya mbaha isaha imwe ndabona nshaka kubasigamo ibyanjye, ntabwo ko iby'Imana yampaye nanjye nkabibaha. Uyu munsi ntuzi aho bazagera. Reka mbahereze ubamya, ntabwo reka muvuge ubamya, nkunda ibiganiro nk'ibi pratique bamo ubamya. Ndibuka hari ahantu najyaga njya gusenga ngikizwa, byari 1992. Umukecuru umwe arandeba arambwira ngo agiye kunyigisha Zaburi ya 23. Arayinyigisha aramwe ngo genda uyisomere isoma. Ndagaruka arambwira ngo uzajya uza tuyisubiremo, tukayisubiramo akayinyigisha. Hanyuma umukecuru arandeba arambwira ngo nge ndi kukureba nkakubonamo ibintu byinshi bizahindura abantu benshi, ariko ngewe sinzahagera. Ariko byibura mu bizahindura abantu, nangiye Zaburi ya 23 nashaka kuyiguha ngo nawe uzayiha abandi. Aransengera nyuma y'umwaka umwe arapfa. Ubu ntazaho, ariko njya ntekereza kunyevesizamo akayikira Zaburi. Uzi ko n'ubu niyo Zaburi nigishije iminsi myinshi, buri munsi nkayigisha bushya kurutwo nari nyiza, kuko hari ubuzima. Kandi nzi yuko hari igihe rimwe Imana kugeza imira gukoresha biza ngo ariko hari n'umukecuru abigizemo uruhare umwe, nubwo atakirabigizemo uruhare. Ntuzi guki iki kintu gikomeye uko abandi bagushyiramo ibintu nabishyire mu bandi. Icyakabiri igakubana n'Imana. Icyagatatu igakurwa n'ubango ariko ubuhamya n'ubuhe nzasiga hano. Ariko kubana ngo ntawagiranye iyi mirimo, ntawe ani comparable, ntawe nta wundi muntu twabona umeze nkawe. Ibiro Imana bidushoboza mu izina rya Yesu. Amen. Kandi yapfuye ntanzagira. Mose yapfuye ntanzagira. Niba ari cyo cyamutanigize igikomeye nibi yasize. N'abandi bazasigara banazubaka. Dr. Ugikomojeho gake, ariko nifuzaga wenda ari nacyo dushobora kuza gusorezaho, ariko niraza kukibaza Mama Alice. Noneho tugana ku musozo waraza kudufatira umwanzuro, kandi noneho uyu munsi n'ore udusengere. Iyo turebye mu bantu bagiye bahamagarwa n'Imana, hari ibihe bagiye bageramo bashininga, n'igihe bageragamo rwose bakamera nk'abagiye mu gikombe pfira ntubabone. Dufatamo urugero rwa Samson, yakoresheje imbaraga zidasanzwe, ariko aza kugira igihe bamuboramo n'amaso, abantu musiki asa nk'utakaje ibyiringiro burundu. Ariko nyuma za kubustinga rimwe. Siwe wenyine, tugenda tubonamo n'izindi ngero z'abandi bantu. Bamwe bavuga burya na n'umwami w'umunyamahanga Nebukadinezari, nawe nubwo atari Umisiraheli, ariko yagize igihe cyo kumenyana n'Imana, aravugana. Ikindi gihe aragwana rema igishushanyo mu kibaya, ariko nyuma soza aravuga ngo afite ukuntu yavuze mu gitabo cya Daniel. Abantu bagisomye cyane igice asorezamo ubuzima bwe, aravuga ngo nyuma Nebukadineza ngewe naje kumenya Imana ko ari yo yimika abamari igira guto. Hari ukuntu yaje kugira iherezo avugamo Imana mu buryo budasanzwe, kandi si nawe wenyine, n'abandi bantu bagiye babikora. Nkavuga ngo ese umuntu uyu munsi uri kwibona akibona ari mu kibaya, nimvuga ikibaya mwumvi ahantu h'intege nke, hanyuma
uyu munsi ashobora gukora iki kugira ngo yongere akore uyu murimo, cyane ko Dr. nkuko abitubwiye kandi ari nako Bibiliya ivuga, Yesu yakoze imyaka 3 n'igice ariko atraininga ba abantu 12 ababyaza n'ibyo dufite uyu munsi, tukivuga mu myaka 2000 tutazi n'isigaye ngo bizavugwe kandi bigira umumaro ungana gutya. Aba bantu bakora iki kugira ngo umuntu wumva yaraguye ari muri cya gihe cya Petero wagambaniye Yesu, cyari igihe kigoye, yibaza icyo ari buze kongera gukora kuko ari umwami we aramwihakanye, umuntu uri mu gihe nk'icyo uyu munsi akora iki? Urakoze. Nge numvisemo ibintu bibiri. Hari intege nke cyangwa kuba mu kibaya bitewe n'ibyaha waguyemo. Urumva kugira ngo wongere boosting, uretse ko ari n'Imana igihisha umuntu ukaba ukinyegageza ngo Samson na planning. Ariko nshaka kuvuga ikintu kimwe, icyo Petero cyamufashije ni ukumva ijwi rimuburira kandi bose barumvishije. Yuda yaramubwiye ngo uwo duhuza ku gikombe ni uri ngambanira, ariko kumubwira ngo amagambo wumvishije uraburiwe. Petero nawe inkoko irabika aribuka, niba na Yuda yari yaburiwe na Yesu yamufashe ku isahani. kuko mwati dore rwose ibi bintu ugiye mu ibi ngibi ugiye kugambana. Yuda buri jambo rivuga ngo mbabarira. Uzi ko Yuda avuga ngo mbabarira yari kuza mu byose kuri Pentecote. Nose Petero watumye abantu bitatu bihana yari umunyabyaha yari yananiwe. Hari abantu bibwira yuko yo bananiwe bahita hinduka abayuda bakajya kwiyaho. Nicyo nshaka kugufasha mukozi w'Imana, avuga ngo amahirwe ugifite nuko ukiriho. Hari uvuga ngo none nananiwe, ndatsinzwe, ndakubiswe nk'ibyo avugaga, n'ibyo amaze gukora none nagaciye. Feri ya mbere no kwiyahura so kujya mugozi, kwiyahura no kujya kwiyahura kwa Satani akagusama. Rero Petero w'icyamutabaye, Petero cyamufashije nuko we yasinzwe asaba imbabazi ibyo avugaga. Hanyuma ku munsi wa Pentecote tumone Imana yongera kumukoresha, na Yuda ari kongera kumukoresha yatiyahura. Rero wikiyahura agomera nka Petero, ugaruka Imana yongera gukoresha, n'ibitari kuzakoresha izabikoresha mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Ndabashimiye Mama Alice na Dr. Samuel, ndabashimiye uyu mwanya mwaduhaye kugira ngo tuganire. Ibi bintu ni kimwe mu bintu mu mico wacu tutigize dukuza, kimwe mu bintu nabonye no mu mibereho y'amadini. Hari abantu baba abanyedini ku buryo utarimuvanamo kuko iryo dini hafashwe igihe cyo kurimwinjizamo gihagije ku buryo utamuhindura. Ariko twe cyane cyane mu maraya matorero avuga ko ari ay'umwuka, dufata igihe kinini cyane cyo kuza kubwiriza abantu kuruta uko tubigisha. Ari nayo mpamvu akenshi birangira tudafite abantu bakomeye mu byo bizera, kuko uyu munsi Pamphile niwe yigishije ibintu topic runaka, abantu bumva bashatse kuyikomeza ngo bayidevelope. Dr. azaza ku cyumweru ahita ifatiho indi itandukanye na ya yindi, duhora dufite ibintu by'ibice utuvungu ku buryo umuntu atazaba strong. Ntago tugiye tugira igihe cyo kwiga. Niyo mpamvu dushima Imana kuko iduhaye uburyo bwiza. Hari terimi iribaho ku bantu bakoresha ama YouTube channel tabati kore like, kore subscribe, sharing. Ariko n'uyu munsi mbivuze ni ukuri nta kosa n'abankoze ko nkushishikariza ibintu byiza. Ibi bintu turashaka kubikora nka seri bihoreho, abantu noneho kwige gukizwa, kuko ibi bintu kubakurikiye ibiganiro bya mbere byagiye biba. Hari topic twahereyeho zo kugira ngo umuntu abanze ubwe yibohore, yikorere deliverance ubwe, atsinde ubwoba, akure. Ni season byanze byemeye. Niba ufata umwanya wo kureba, sinzi za season z'abantu bakunda kureba zo muri Korea nizo zigezweho ngo mu Rwanda ubu, uzafate n'igihe cyo kujya ukurikira ibi bintu, nibuze uzagira package. Wenda nuko tutabivuze nk'icya gatandatu cyangwa icya karindwi, ariko no kuba ufite ijambo ry'Imana muri wowe, mu yandi magambo ufite amakuru y'Imana. Ntabwo abantu bose bafite ubwo bushobozi, kuko ni ibintu bidahita byikora ako kanya. Ariko uyu munsi n'Imana idutumye kuri wowe, ubwo ari ijambo ry'Imana tukuzaniye rizagukuza
Mose ntabwo iriya myaka 120 aribwo biriya byabaye, ni procedure yatangiye buhora agenda akura kandi agenda buriya buzima bumera kuriya. N'abandi bose batubanjije twabonye ko bagize iherezo ryiza kandi bakarangiza mu mbaraga, kuko nanone hari igihe Samusoni, iherezo rya Samusoni naryo ubwaryo ritera abantu benshi kwibaza ibibazo byinshi, kuko ntiyarangije mu mbaraga, yasabye amahirwe ya nyuma gusa. Ntabwo twifuza ko umuntu azasaba amahirwe ya nyuma gusa. Ubuhamya bwa nyuma tubona. Ntabwo twifuza ko umuntu azavuga ati nta mahirwe ya nyuma basi mbona ubugingo nk'aka gashumi gakuye mu muriro. Byashoboka, uracyafite amahirwe y'uko uyu munsi warwanira amakamba ukazayambikwa, kuko hari abantu azajya mu ijuru rwose bibure muri ara makamba, kuko ntayo bakora, icyo bikora nyine babaye nk'agashumi gakuye mu muriro, kaba kahiye bya byoya byose bipfapfuka kakajyayo. Nagira ngo dusabe dogiteri niba hari ikindi atubwira kimwe ku mutima we, akitubwire ko n'ubundi adusengere dusoza uyu munsi. Murakoze. Reka dusenge, ariko babwire ko aya mahirwe akira yawe, ni opportunity gifite yo gusoza neza kandi ugasoza mu mbaraga. Muri no sezo hari Imana imwe iravuga natwe abadukurikiye muri no minsi hirya no hino, n'abakurikiye no biraba batarangaye, abadahinyuzwe n'ibihe. Imana imwe iraprovinga icyura abakozi bayo bamwe na bamwe, tumaze iminsi tubibona, barahari rwose. Ni season turimo, ariko narakibonye abantu benshi barimo barataha mu buryo butunguranye. Imana irimo irategura, nayo babwiye bwashinsoza, Imana irimo irategura umugeni wayo. Mu gutegura umugeni wayo ni izisinyi iri kuduha, nabwiye ko nta nkuba zizakwita ntaki. Muri sinyi imwe yaduha ni ukuri miramagara abakozi b'Imana bajyanye ubuhamya, basoje neza kandi bagasoza mu mbaraga. Ndetse ndashaka no kubabwira yuko ntago ari amagambo y'iterabwoba dufite. Ndashaka kubabwira yuko muri ya decade twavuze 2022-2030 azata abakozi Imana benshi. Ntituzi n'igihe niba Yesu azaza no muri kino gihe, twingora bivuze ntabwo tubizi, ariko irimo iratwereka yuko bishoboka kugira ngo nawe biharanire. Buriya nujya mu buhamya bw'abakozi Imana batashye bagasoza neza kandi bagasoza mu mbaraga, gifata vuga ati buriya ni itara ry'umuhondo rinyakiye, kuko iry'umutuku riri inyuma. Ni ukuvuga ngo Imana imwe iraduha warning irimo iratubwira ngo dore iry'umuhondo ryatse n'iritukura riri aho ngaho. Rero mukomeze mushikame kandi turangiza neza, tusasoza neza. Ibyaguteye by'ubwoba n'ibyicimo no murimo, byagucineye n'ibyicimo no murimo, ariko komeza mu izina rya Yesu. Imana y'umugisha. Ngira ngo nubwo tutari twabiganira cyane, ariko negira yuko ikindi tushobora kuzaganiraho gikomeye ni uburyo no kwezwa guhinyuza ibihe. Mwabonye ko tabizo cyane, ariko nacyo tuzakivugaho next session, bitewe n'uko Imana izadufasha mu kindi gice kizakurikiramo. Ariko tuzanabwira n'uburyo uretse no gukora neza ugasoza neza, ariko no kwezwa muri kino gihe kuri guhinyuza ibihe. Nk'uko ijambo rivuga ngo benshi bazagwa bave mu byizerwa, ngo ariko hari n'abandi benshi bazezwa batunganwe mu izina rya Yesu. Imana y'umugisha mukomere kandi Imana yagire neza. Data turagushimye, turaguhimbaje, tugushimye ku magambo tuganira, tugushimye yuko uri Imana yongeye kutwibutsa neza yuko hari abakozi bawe bashobora kurangiza neza ndetse bakarangiza mu mbaraga. Twabonye muri Bibiliya barimo, nubwo twavuze inkuru ya Mose gusa, ariko harimo n'abandi benshi twareberaho, hari references positive zatuma umukozi w'Imana uyu munsi nkurikiye, umugaragu w'Imana wahamagaye ukijwe wese ashobora guharanira rino cyaka mu izina rya Yesu. Nkuko twabivuze, nta kanga nko kuri byose tukazasoza nabi, tukazasoza mu buryo butari bwo. Reka tugusabe kugira ngo uduhe ko ngo twite kwerezo ryacu, turwanira bino bintu bitanu tubonye mu gitabo cyo Gutegeka kwa 2. Mose yavuze byabaye kubamya bwa Mose, natwe tubiharanire mu izina rya Yesu. Fasha buri wese umusha amagambo, harabacitse intege, harumvaga birambiwe, haratabonaga igisubizo, ariko komeze buri wese umusha ijambo mu izina rya Yesu. Kandi ko dusenyera muri restaurant kizwe nkurikiye aho ari hose Mwami, yaba yumvisha amagambo akaza ngo nakora iki ngo nanjye nge mu bantu bazasoza neza kandi bagasoza mu mbaraga. Waravuze ngo uzakwizera wese uzamuha ubugingo buhoraho. Turasabye ko ngo akidukurikire aguhereza ubuzima kandi akwizera Yesu Umwami Mukiza, kandi umuha imbaraga zo kwatura ibyabye no kwihana, ngo ubwo impanda izavuga, ubwo wamuhamagara impanda itaravuga azumva yitaye mu izina rya Yesu. Dusengeye kino kiganiro, dusengeye n'ibindi bizakurikiraho, ngo bitegure umugeni wa Kristo kandi bitegure buri wese Mwami. Ibi byose turi kuvuga, ibi byose turimo turaganira, ni ibitegura umugeni wa Kristo, ni ibitegura iherezo ryiza ry'itorero mu izina rya Yesu. Urakoze rero umugisha abateguye kino kiganiro, Adeperi Gatenga, mwamuhereza umugisha n'abandi bose badufashije mu buryo butandukanye, n'abacyumva ubahereza umugisha mu izina rya Yesu. Urakoze ibirenze ibyo
abatumirwa bavuze, ibirenze ibyo moderateri cyangwa uwatuganizaga yavugaga, mwami Yesu byose umwuka wari ugomba kwidushurira kandi amagambo yo kwaguka muri twebwe, ni mwiza Yesu umwami wacu, amen.